Wanyuze twana tubiri dutatu. Don't touch me, ntunkoreho. Why think you tell me don't look at touch you? Nahaguruka cyangwa nigende? Ihangane wicare. Ntabwo nica kwicara. Ukeka ko ari Nahaguruka ahubwo nagenda. Ukeka ko ari wowe Haguruka ugaragara agenda. Ukeka ko ari wowe ugaragara kuri iyi kamera se? Bibaye byiza, do inzira ngiriya, inzira do ni iriya, ni iriya, ni iriya. Funga umunwa rwose, umeze nk'uw'inusa ubu. Funga, komeza, komeza, ubundi uravuga wowe ufite urupfu. Wantumiye se? Ntunkoreho bre. Wantumiye? Ntiwongere kunkoraho. Ese bure dusobanurire. Ntiwongere kunkoraho. Ntabwo yongera. Mukoze wankora iki? Ntiwongere kunkoraho. Ndakurwane. Wumvise iki? Wumvise iki? Egera agahambirwa beshye. Ah, noneho birangire, narakubeshye, umvire mu buzima n'ikindi gihe n'undi munsi ntuzongere Wanjye si wanjye. Ntuzongere kuvuga izina Oliva. Nahaguruka agenda ave mu kiganiro. Uretse Hey! nijya wamwicaye sijya wowe. Uri manager? Oya, Uri nyine manager? Uri manager? Uri manager Ugutabeshya se? kuraga umwana. Ah, uri manager? Uri manager? Banza Wowe. wicare nyine, banza Maranye wicare. nande? Banza wicare. Maranye nande? Ihangane, Maranye nande? ihangane. Wowe uranze, sinzigera nkuririra, utazanagira ngo hari Reka ikindi tuganire, gihe. sibyo, nk'abantu. Uri kumva? Wowe ubuzima bwanjye wapi, umwana wanjye ni uwanjye. Sinigeze nza mu Uri buzima kumva? Rwose pe. Muri comment Uri kumva? baratubwira. N'ikindi Muri comment batubwire mbese tu n'ikindi gihe n'undi munsi, uri kumva? Njye ntabwo ndi papa w'umwana wawe. Habe n'umunsi ntabwo- n'umwe. Uretse Habe n'umunsi nagende. Uretse Numuka njyayo, wowe ushaka Ase wigenda nuko wagiye. nkubaze. Wowe ushaka. Nizere ko meze fresh, nizere ko muri amahoro mwebwe mudukurikirana gatanu kuri gatanu. Jye mukumva ni mu rundi platform, ni Buja Vibe. Ntabwo ndi bujye muri byinshi, ntabwo ndi bujye kuganira byinshi cyane. Uzundi wajya uvuga amazina yawe Murundi. Wafashe mikoro se ukavugira muri mikoro? Nyine wajya uvuga amazina ngo ni Murundi, ubundi Murundi means what? Amazina Amazina ya Yesu urayazi? Eh? Amazina yanjye izina ayahe? Nyine yo kuranga muntu kuko amazina ubu ushatse kuvuga. Amazina ye. Ushobora gusa Kuyamvugira nta kibazo, amazina ntajya mvuga. Uranayazi? Kera yigize kuma 2000 yitwa Mutira. Kuri bo. Ori ni kera ryari naguhaye amafaranga. Yego. Uretse Yitwa Irankunda Mark. Ni ryari ho kera naguhaye amafaranga? Afite amazina meza kabisa. Igihe kingana gute? Ntabwo ari ngombwa kubivuga. Eee, abantu bafunga amatara Ariko n'amazi. ziciyemo igihe. Sawa. Ahubwo n'ubu ngubu yame tuhita twerekana. Kuri kamera. Iyi. Ndaguha senyisa. Agwangaye. 500 se akamarira? Sawa, kwerekana kuri kamera Wasanga se? ari afite. Sawa, kwerekana kuri kamera. Wasanga ari nayo ifite. Abantu Nta baguha mafaranga. Amafaranga mwaba diaspora nimubone yanga Irankunda mujye mubona kwemeza da. Cyakoze uwo ngo nanjye ntabwo nzi ko yitwa Irankunda pe. Nari nzi Murundi iki. Ngo ni Murundi, Murundi, Murundi. Yego wenda bakuze kuri Murundi, ako Murundi ntabwo ari izina, mujye munareka pe. Ushaka nk'iyo zina ushaka. Nyine ujye ryari? uvuga izina ryawe, ariko byibura n'ako kantu bakamenye Murundi, Ese papa no. Murundi. Ese wamugani ko cyatari papa? Kuki habaho mama runaka nawe papa runaka? Ese ubundi reka mbabaza ikibazo kimwe, uyu vipi ko turi kumwe? Tukaba twigana duseka ko turaseka ko nubona wagira ngo. Oya, ubu ngubu ibiganiro birahindutse, kuko ibyo ngibyo ngo papa runaka ntabwo ari ngombwa. Hari icyo wibuka. Uyu ko kari ahangaha. Ese ko uhari? Hehe. Bure reka wenda reka jye mbivugeho nta kibazo. Bure hari ikiganiro twakoranye na Oliver, mbona byaramubabaje cyane bitewe n'uburyo wagiye guserera n'umukobwa barwanye, wowe ujya kumwitangira usa nkaho ujya gushwana kubera we, numva biramubabaje. Nifuza ajye ku giti cyanjye cyo kubahuza twumve impamvu cyangwa se isano ririmo hagati kuri wowe cyangwa se kuri we. Reka kubaza ngo kuki ari ahangaha? Ese uri ni umugore wanjye se? Agura mu matako, naguramo amatako cyangwa amabere cyangwa Ese uracyari wa amasi wundi? cyangwa amaguru cyangwa ibiki cyangwa ibiki. Ese uracyari wa wundi? Bure n'ikindi gihe None se byagenze? ndakwiyamye, yenda umugore wawe mu buhe buryo? Ngendarana Ngendarana nawe. None se ni mama w'umwana? Nyine ngendarana nawe. Nuri mama w'umwana? Reka ye mama w'umwana wande. Ako se bagore b'iki gihe. Nyine mama w'umwana wande. Abundi abanyafurika Nyine twabaye gute? ndakubaza mama w'umwana wande. N'uwanjye Uwo si mwana uwawe. wanjye uramuzi? N'uwanjye si uwanjye. Si uwawe. Ntabwo ndi kuvuga wa Si wundi. uwawe. Sindi kuvuga wa wundi wundi. Si uwawe. Abanjye bose ntabwo bakureba. None se ko rusanzwe Abana tuzi banjye ntabwo Urusanzwe bakureba. tuzi. Uko banga iki? Nakubwiye ngo kagorama amatako. Ndakubwiye ngo kagorama Ntabwo amatako. mwe kwicarana. Nose ubundi wicarana nanjye nkande? Ikibazo ni Nose ikihe? ubundi wicarana Gato, nanjye yicara nkande? gato. Ubundi Banza uce gato. urabona kwicarana nanjye. Yicara gato. Ze. Yicara None se gato. Nabizi si biki ubundi? None se Washinzwe kuza imbere ya kamera wirirwa uririmba Kukurwanira umugore wanjye. Undwanira nkande? Undwanira nkande? Mba nabigu ndamaze. Wigeze uza uranyiza wowe? Wigeze uza uranyiza we? Birakureba kuba bameze umwuka cyangwa batamumeza, we birakureba wowe? Wowe uri iki ku buzima bwawe? Cyangwa kuko waramuroze. Ndakwiyamye n'ikindi, ndamaze. Ese usigaye uroga? Naba umurozi nataba umurozi, wowe ku buzima bwanjye ntago bikureba. Uri kumva? N'ikindi gihe n'undi munsi ahubwo Nyine reka nkubaze. Ndakwi Oliva, mu Ikibazo kanwa gato kawe baravuga. simbishaka, ntago bikureba. Oliva, reka Kwanza ndabiyamye mwese. Reka tureke kubigira amahane, sibyo? Reka tuganire. Oya. Uri umurozi? Oya, icyo Nyine wabaye nkwiyamye umurozi. navuze ko nzakwiyamira imbere ya Wabaye kamera. umurozi? Ndakwiyamye. Wiyama nde? Birakureba Sobanurira wowe. mbyumve. Ikikureba ni iki muri ibyo? Wabaye umurozi, Naroga nataroga, naboriva nataboriva, nakwitwa mama runaka, ntabwo Ase, reka nkubaze. ubuzima bwanjye ni ubwanjye. None se Oli, uremera se basi ko mufitanye umwana? Reka Ndakwiyamye we. Yego, hoya. Simbyemera noneho. Ese ko bigize personal? Simbyemera noneho, simbyemera, simbyemera. None reka dufate ko wambeshyaga, nta kibazo. None reka tuganire nk'abantu. Okay. Yarakubeshyera. Okay, no, narakubeshye. Kubera ko- Noneho birangire. Narakubeshye, umvire mu buzima n'ikindi gihe n'undi munsi ntuzongera Wababajwe Wanjye si wanjye. ntuzongera kuvuga izina Oliva. Nahaguruka agende ave mu kiganiro. Hey! Nijye wamwicaye, sijye wahostinze. Uri manager, Oya, uri nyine manager, uri manager, uri None se manager se. utabeshya ngo ntabwo umwana wawe. Uri manager, uri manager. Banza Wowe. wicare nyine, banza Maranye wicare. nande? Banza wicare. Maranye nande? Ihangane, Maranye nande? ihangane. Wowe uranzi, wowe uranzi wowe. Wanyuze hano twana tubiri dutatu. Wari Don't touch me, ntunkoreho. Why think you tell me don't look at touch him? None se Ese muri reka ese Oli, icyakubabaje ni ikihe mu byo yakoze? Reba igihe Uretse tumaranye. baza gusobanura icyakubabaje, cyamubabaje mu byo wakoze, Muri twumvikane. wenda ntuzicyongere. Usigaye uri umurozi. Twumvikane nyine, birakureba se? Nose ubundi icyakurebaho ni Uri n'umurozi wanakindi. Umva nkubwire, uyu nguyu nta kintu ashinzwe mu buzima bwanjye. Sinzi impamvu azi imbere ngo umugore wanjye, ngo ibiki. Ubundi kwikina bingana gutyo uba Ariko wumva muro, bikumariye iki? Ko wumvise Sibyo? side ye, wumvise yanjye, ko wumvise side ye. Jewe n'ikindi Ku buryo ubundi nta ndwana. Ibyo ntabwo Sinakubwira Ikintu nakubwira cyo, ubuzima bwanjye n'ubwanjye. Uriya umwana, Njye cyo ni uwanjye, namubwira nta kwanza reka mvugana nigende. Oya, buretse kugenda, Nushaka utumuka. Muri ujya umbabarira n'ikindi. Nyine buretse kugenda. Ikintu navuga. Uretse kugenda, abanza kubwira impamvu yayo yabikoze. Arambwira iki? Reka Mpamvu mubaze. iki? Wageze ukanyumva. Mpamvu iki? Reka unyumve. Uyumva mpanga iki nawe ku Oliva, buryo azi nyumva. imbere ya kamera ngo umugore wawe? Nyumva. Wowe rwose reka Oliva. nkubwire ukuri, sindi proud yawe ku buryo Nanjye sindi ku proud yawe. buryo Ko mfite umugore wanjye ku buryo no kumva ngo Proud yo ngo njye Proud nawe ngo yawe. twarabyaranye. Njye ndi proud y'umwana Agahita wanjye, ntabwo ndi akaranyisha. proud yawe. Uwo Mujye mutandukanya mwana ibintu. wowe ugira umwana wowe. Ubwo niba atanahari. Wowe ugira Yenda umwana. tuzajya gufata kuko Wowe umwana ugira warahari. umwana wowe wanjye, njyewe ngo ni uwawe. Gusiga ufite inda nyine Wowe mwirirwa musambana. birakureba Ibyo se? si ni ibintu bisanzwe. Nasambana kuva ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere, nagira ate, nagira ate, nagira Ubu uri umubyeyi ukitwa urashaka kujya wirwaye Ikikureba hano kandi ubwo ukaza ukamubwira ngo ndipa. Birakureba. Uribuka ukuntu wandiriraga? Wowe nkuririra, wowe n'ubuzima bwanjye sinzigera nkuririra. Utazanagira ngo hari Reka ikindi tuganire, gihe. sibyo, nk'abantu Uri kumva? Wowe ubuzima bwanjye wapi, umwana wanjye ni uwanjye. Sinigeze nza mu Uri buzima kumva? Rwose pe. Muri comment Uri kumva? baratubwira. N'ikindi Muri comment batubwire. Mbese tu ntabwo n'ikindi nzi. gihe n'undi munsi, uri kumva? Njye ntabwo ndi papa w'umwana wawe. Habe n'umunsi ntabwo- n'umwe, habe n'umunsi nagende. Buretse. Numuka njyayo, wowe ushaka Ase kugenda nuko nkubaze. wagiye. Ubu Wowe ushaka mbese kugenda warambeshyera. wagiye. Imyaka yose twamaranye Yo, warambeshyera. ura wicaraga We uzi bureze umwana. icanyira adusobanurire. Wicara gusa Adusobanurire impamvu umwana. yakubeshyeraga. Noneho muru nasobanuye ibye, nanjye nsobanure kuko urumva naribi. Muru ntukamuze n'inuze. Mwegere. Wowe buriya wicaraga uvuga ngo isaha n'isaha Koze mfite ndakubona umwana amakuru. kwa Olive. Yego. Ibyo Mbese bintu wabyizera? Abanyarwanda bose ibyo bazi. Ibyo bintu wabyizera? Oliver, ntabwo uzigera wicuza ibyo bintu. Ntabwo wishwe n'uburakari bya nyabyo, ntabwo ari uwiwe. Umwana wanjye Ubaze. afite igihe kingana iki Ariko muri mureka nkubaze. Wowe uramuzi? Ndetse Wowe ufite babiri. Bangahe? Wowe uramuzi, ntabwo bakureba she. Ufite babiri. Umva Wasanga uri nkubwize kwitirana uwo njye mvuga. Kuvuga uwuhe mumwibutse? Umukuru niwe wanjye. Nawe se waramunyambuye. Kandi n'umutonyi njye Ese wowe ntanamwemere. utera inda ubundi? N'umutonyi ntanamwemere. Ese wowe utera inda ubundi? Eh? Wowe utera inda? Noneho nera amatungo. Ngo ni muteranama mwe, wowe uri Afite undi umugabo. mugore babyaranye wundi se utari wowe? Nasango byaranshaka iki? Fani, ntabwo none se Byaranshaka iki? Muri batatu, Byaranshaka muri batatu yabyaranye nawe. Ufite ikihe kibazo? Uwo Fani njye birandeba, njye Fani. Aka kadutangiye Fani kubyina ni Oliver. kubera ubwo mwirwa musambana. Fani ni Oliver. Ariko Abanyarwanda batubwira Nasa kuzi Mana kutuzi we. kera yenda sibyo, yenda wanaduje hano tuzi tuvugisha ukuri yuko Oliver kuza akanyihakana yenda yakagombye kubikora, ariko yego, oya, nta n'ikibazo kibirimo Wowe wicara kuko mfite abana benshi mfite kwitaho. Ukuntu nyo umva ngukuragaho ukuntu nyo rwose. Gakuraho nyine. Nyine ngukuragaho Cyangwa ukuntu nyo ntuzongere kugenda uvuga ngo njye nabyaranye na Olive. Noneho reka dukemure icya mbere. N'undi Umwana uzaba umunyambure ntari ikibazo no mu byangombwa, kuko uwawe. kuvuga ni kimwe no kuvuga ni bibiri. Si uwawe. Yego. Ntabwo ubizi ibyo byangombwa. Umva nkubwire mu Ntabyo uzi, ntuzi ngo yanditse kuri nde uwo mwana, ntawe uzi nta ni mana we. Ese ubundi muri ibyo ukitwa byose aka kanya byumva mu Ese magambo. Uramwihakanye, Bureze? Nona. Kunyakana ni ikibazo kibi. Kugira ngo n'ikindi gihe n'undi munsi atazongera kwicara imbere ya kamera ngo Olive uri kumva. Ndamwihakanye bure, nta mwana mfitanye nawe, icyo cyo Icyaduje hano kimenye. si umwana. Sindi umugore wawe. Icyaduje hano Nta n'impamvu n'imwe yo kuza imbere ya kamera ngo ugiye kurwanirira Olive. Uzabaze uzandeke bangwe wowe ubwo Ubwo nyine ufite iriya peti ryaza imbere ya kamera ngo ugiye kurwanirira Olive. Nyine njye nakoze amakosa. Kantu nkawe undi nk'uwabona imbere ya kamera ngo Olive, ngo umugore Ngakanda wanjye umwana. Undi uri umuntu wowe. Ubuntu ubyibushye ukagira ngo Wowe uri umuntu wowe. Urabona ndi inyamaswa. Nyine inyamaswa ni nzima. Mbese Mwana. Ntabwo ubizi ko inyamaswa abazungu baza mu Rwanda baje kuzireba. Wowe waba inyamaswa, Wishimiye wowe. kwitwa umurozi? Wowe waba inyamaswa n'amadovize Ntawe aza n'amadovize yinjiza muri iki gihugu wowe. Use niba nde bamureba? Bareke kundeba, ariko ubwo nta ibindi, umwana atari wanjye. None se kankubaze, kuba uri umurozi Bakunzi ba Erega Buja muru, TV, reka nkubwire. n'undi munsi n'ikindi gihe ntihazongere umva Bureze ntazongere kwicara imbere ya Uri kamera avuga Icyakurakaje ijambo ni iki? Oliva. Umwana- Uri kumva? Ahubwo amaye amakuru Icyandakaje mashyashya. ni iki? Ntaze gufata umwana wanjye nigende. Icyandakaje ni iki? Gitumye akwihakana. Ni ukwibona akantu nk'aka ngaka. Akantu mwaryamanye, umuntu mwaryamanye ntiyabaka. Sinzi amakuru Ariko ngira ngo nta yako. mwana, yego. Uri kumva? Yego. Sinzi amakuru ye, sibyo? Sinzi iyo aherereye, Ku buryo umuntu sinzi iyo muba mwaragiranye yagiye, relationship, sinzi sibyo? ibye. Yaza Uri akavuga kumva? ese umuntu Njye asa nkaho nimereye neza mu mutima Kuki ari wanjye. kwiyereja? Uwo mwana avuga Kuki uvuga cyane? Njye Abagore twimereye neza. Sumaye umwanya. Uwufate. Sumaye umwanya waziba rero mvuge. Ngire ne? Ntabwo cyo. Uretse. Ure n'ikindi gihe ntuzankoreho. Ushinzwe iki kuri iyi televiziyo? None nanjye none ngende se? Nyine tumuka. Ngende tumuka ndimuse. Tumuka genda, tumuka ugende ngo. Ubundi reka mubaze okay, we Bureze, umva umva nanjye nkubaze akazo gato. We Bureze. Barakagaraguye. Bureze, umva akazo gato k'amatsiko. Warakajwe n'iki kuba Oliver wenda amwise umurozi? Egora aya, warakajwe. Yenda. Ufite ikihe kibazo? Reka mvuga, ariko utazongera no Avugisha kumvugira. induru Mukiri mu ibirenge. rukundo canke Avugisha induru ibirenge. Reka nkubaze mu sibyo, yenda tuzi inshuti yanjye, umwana yenda ndamwihakanye, nta n'ikibazo kibirimo, ariko Ntuzamenye nyakuri nawe. byagenze wase nkavuga. Ntuzamenye, muramenye se ubundi ngo mumarire mwese ko muri ino. None se ni umunyamakuru uri muziki kwenda njye nta kibazo Wabuze mfite. ibyo uvuga mani ukazi. Waretse nkavuga cyangwa nigende? Dusobanurire, dusobanurire. Ukeka ko ugiye wakwangiza iki hano? Uyu se agiye n'iki Waze kumvugiramo. cyakwangirika hano? Waze kumvugiramo. Nta kintu na Niko twaguhaye kimwe. umwanya. Kamera ntiyazima ngo Perezida aragiye pyo, dore iyindi. Iki kibazo umuntu nahaguruka cyangwa nigende? Ihangane wicare. Ntabwo nicara kwicara. Ukeka ko ari Nahaguruka ahubwo nagenda. Haguruka agende. Ukeka ko ari wowe ugaragara kuri iyi kamera se? Bibaye byiza do inzira ngiriya, inzira do niriya, niriya, niriya. Funga umunwa rwose umeze nk'uw'inuza ufunga komeza, komeza, ubundi uravuga wowe ufite urupfu. Wantumiye se? Ntunkoreho bre. Wantumiye? Ntiwongere kunkoraho. Ese Bure, dusobanurire. Ntiwongere kunkoraho. Ntabwo yongera. Nkuko wankora iki? Ntiwongere kunkoraho. Ndakurwane. Wumvise iki? Wumvise iki? Egera agahambirwa aberanyeho. Umugabo wawe. Tu. Aho yaciye kwa adaca urwango. Gacika ibya rimwe gahambe, umva uzabisibe Bigomba kuba birimo. izina ry'Imana. Ariko se Muhanga nuko bakoreze? Kamerama. Izi Muhanga. Muzakuramo. Ngo ndakajyane. Naho yaciye. Akuri icyo ugikuye he? Kai wanzi Ntiwacyambuye, wanshingutse kabundi imbere wa wacyambuye. mahero. Ntabwo afise kamera. No wayimwambiza. Buretse. She say Iki ni nonsense. Ziri kuri wowe. Ubundi She iki say ni nonsense. iki? None se urangiye n'umuntu gute? She's None se crazy. ubundi urahumara iki? Nudashaka kwicara wagiye. Njye ntabwo Okay, niba uzi ko natari inzira ngiriya. Ntukeneye kumva Ushinguka point ngaho yanjye. ugende. Ntakeneye kumva point yanjye. Wamwumvise ukumva impamvu yateye biriya, Ndamwumva ko wasanga inagufitiye Impamvu akamaro. ni iyihe? Nusanga igufitiye Nta akamaro. kamaro na kamwe nkeneye. Sobanurira ati abantu Nta na badukurikiranye kamwe babyumve. ku buzima bwe nkeneye. Wenda ntibagufate nk'umuntu wenda umwitendekaho atagukeneye, bumve ko hari impamvu yatumye ubikora biriya bintu. Yego, first of all, kandi uzibe mvuge. Kazibindi byara. Kazibe nawe uri kubyara. Narebe ibintu wayigize. Ceceka mvuge. Narabyaye chérie. Kubyara ni kimwe no kurera ni ikindi. Narareze. Wareze icyo unyihakana? Narareze njye. Unyihakana. Wowe wigize urera se? Ubu uragenda Wowe umwana urabizi. umwana wanjye Wowe wagiye uzi ukabwira kurera ngo wowe. papa. Wowe uzi kurera. Abagore muravuga. Wowe njye nkabwira umwana wanjye ngo wowe uri papa Umva nkubwire chérie. we. Njyewe umwana wanjye Yari yarakwihaye. Umwana wanjye ni umuhungu, umwana wanjye ni umuhungu. Ibaze ariko we. Umwana wanjye ni umuhungu. Ibaze umwana wanjye Reka nkubwire. Exercice. Rero ugiye kudusobanura byagenze gute? Mureka nibyo Namubwiye nahingiyemo. ngo uyu ni papa. Nagira ngo- Wowe sinifuza n'ubuzima Aka kanya uhuye bw'umwana wanjye. uhuye n'umugabo w'inda, Kugira ngo uhuye n'umugabo nyine buragusaza uraja. Bintwaye Ntari. Huye ugira n'umunyamafaranga. amahirwe aramugira Huye n'umunyamafaranga. Wahuye n'umumbuzi n'abantu bafite Birakureba amafaranga. se? Nta kibazo. Yenda abanyarwanda yenda buja. Kubyara ni rimwe ngo kurera ni irindi. Bumve impamvu ibyo wakoze wabikoze. Reka duhe impamvu yakoze ibyo yakoze. Impamvu nakoze biriya bintu, ntata muntu, reka tujye tu abantu b'abagabo, sibyo? Njye naricaye ndibereye mu rugo, urabizi nibwo nari nkiva Kenya, maze iminsi mikenya mfite famille, abantu avuga njye Dore ngo umugore ndamufite umuntu n'umwana. wavuye Ntabwo Kenya. Ese ubu diaspora kuri kubuse. Bucura bwanjye ni mwiza kurusha uriya twabyaranye. None se Sibyo. nyine, none se wareze uwo mwiza? Turabisobanuriye. Ni umwana nyine. Wowe wasorejeho. Mbese warasoje kubyara? Njye mfite batatu, nta wundi nzabyara. Ngo bucura Nta n'umwe nzabyara. ngo bucura. Se wase nkavuga man. Umva. Njye uzambwira man mvuga. Ase none umuje. None se undi bitwaye kwitoto? Genda, genda rwose, ntuzanagaruke n'ikindi gihe guhura nanjye. Ase uri hakanye umugabo. N'ikindi Do gihe. Dore do. N'ikindi gihe. Ugarutse kugira ute? Umva nkubwire. Nansi ko utari bugaruke. Mureka tujye tuganira nk'abantu bakuru. Wowe waraje Ariko uvuga hano ndaserera ibintu. nande, Icyatumye mbikora nakwicarira ntukizi. Ucyabikoze. Hey. Wahagurutse nkagenda njyewe. Uri guhangana wowe. Bre, ntiwongere Jana, haguruke njye. kumva. Ndekura we, ndekura n'ikindi gihe, sibyo? Wowe nta nubwo nakagombye guhura nawe. Nose kwikokoza gutya, ubundi se uhura nkanjye nkande? Ubundi uriya ngo ntabwo yagahuye ngo ntabwo yagakwiye guhura nanjye, aza yirirwa imbere ya Ngaho tera kamera agatebe neza ngo ari kurwanirira Naho tera agatebe Oliva. neza rero yagiye. Kamera nimuyishyire hasi. Bateye agatebe ahangaha. Ngo ntabwo afite guhura nanjye. Yego. Njye nigeze musaba kundwanirira? None se ubundi Ah! ese nibagukunda Akunda abizire wowe. Yakunze mama we kuri Bya nyabyo wabejeraga. Hehe, hakuze ko bagize ngo abahungu mwese murwaye mu mutwe si gusa. Abahungu Ikibazo abahungu ntago nzi? Abahungu. Ngo uyu nguyu ngo sinagakwiye, aritotomba mu biki? Njyewe mu buzima bwanjye nigeze musaba kuza imbere ya kamera ngo kurwana ngo kubera njyewe icyo kintu nigeze nyimusaba? Ariko ngo uyu sinagakwiye guhura nawe kugira ngo yishyiremo akanyabugabo, navuga yuko yashakaga kumbona, sibyo? Akaba mbonye mu isura atari azi ko ari bumbonemo, sibyo? Wenda yari azi ngo haciye igihe kinini azambona naracururutse, sibyo? Ushaka gukunda. Yewe, n'undi munsi sinzigera acururuka hejuru ya Bureze. Akashobora. Bureze rwose, reka nkubwise ukuri, mu bantu nakwifuza gukenera mu buzima bwanjye uriya ntabwo ari we. Akaragukunda erega. Azakunde mama we chérie. Sibyo? Ongera Azakunde mama we. Ongera unyitaho kazina. Urukundo. Ongera Urukundo. unyitaho kazina. Ongera unyitaho kazina. Ambihorere. Ariko waravuze ngo Ashirira amenyo gahambirwa. Ase ufite amayinjari, ufite umunabi n'umushiha, biterwa n'iki? Ko abantu bangana nk'ako kenshi njya nkunda kubona ari abanyamahoro. Ariko nanjye ndi umunyamahoro. Umushiha Iyo naba ndi n'amayinjari. umunyamahoro ntabwo imyaka yose yakabaye. Reka nkubwize ukuri mana, mukamuze n'ingegera nka ziriya. Uriya muntu arasa nk'umuntu wavuye Kongo, umuntu Oya, yavuye muri hariya ngo Kenya. muri Kenya. Umuntu azaza aza imbere Ase wa Mugani yakoraga abajunjarike, iki? sibyo? Wa Mugani Kenya yakoraga Abajunjarike, ababwira iki n'iki. Yakubwiye akazi yakoraga muri iyo Kenya? Ubwo yaravuze ngo kugira ngo nzajye gusuhuza umwana, sibyo? Reka nzagere gute? Kanereke mama we ko ndamwitayeho. Reka nzicare imbere ya kamera mvuge yuko. Kenya, ibiki n'ibiki. Urumva nyine kuba amaze igihe, wenda nanjye nzatekereza mvuge ngo umuntu amaze igihe atari ahari. Kandagoreke umwana. Reka nyine. Ese ugahera hehe wihakana? Iyi si nta kintu nabonyemo, sibyo? Nta kintu nabonyemo. Rero reka nkubwize ukuri, nta muntu ushobora kunza imbere ngo aminjare kuko yishakiye, ntabwo bishoboka. Uko mbayeho ni uko kandi nyuzwe nabyo, sibyo? Ibindi bikurikira nzabibonesha andi maso atari aya Burezi. Nta mwanya nawo, na simbikeneye, sinkeneye kwicarana nawe ngo nuze. Njye ntabwo byakunda. Namva imbere kandi amvane mu kanwa ke n'ikindi gihe n'undi munsi, nta bindi rwose pe. Ntabwo mwirukanye, arijyanye, kandi ngize amahirwe kuba namvuye imbere rwose, nagenda. Abantu badukurikiranye, ndifuza kuza kumutumira Bureze, wenda tuzakomeza tuganire bigenda neza, dusobanurire impamvu yakoze bino, nyamara ushobora kuba hari ikintu kibyihishe. Ni akazi ke. Oliver abonye Wenda akabihakana, akanamwihakana, azaduha ukuri. Muzavugana, wenda afite ukuri, afite n'impamvu wenda yabikoze, ariko ntazavuge ko impamvu ari njyewe cyangwa umwana wanjye, sibyo? Yeah. Wakoze.